ndagushimira imbabazi ugiriye, wambiriye amaraso ku musaraba. Ayo maraso niyo ambika umwana w'Imana. Naracumuye ariko mbabarira. Ijambo ryawe rirambwira ngo nimugarukira nawe uzagarukira. Mbabarira ibyo navuze mu magambo nacumura, mbabarira imitekerereze yanjye itari myiza. Umubiri wanjye waracumuye ariko mbabarira. Yesu, nyoza unkure mu masezerano ya ba sogokuru na ba sogokuruza n'ayo nakoze ubwanjye. Yesu, unkureyo kubw'imbabazi zawe nyinshi. Usibe amazina yanjye mu gitabo cyo kurimbuka, unyandike mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Ntunkureho umwuka wawe wera. Mwuka wera, umfashe, umfashe, umfashe. Amen. Mana, ndagushimye mu izina rya Yesu rifite imbaraga, izina rifite ubutwari n'ubushobozi bw'ikirenga. Ndagushima kuko abagenda n'abagaragu bawe bari barazimiye n'intama zari zaratorongeye, ariko uyu munsi ubagaruje urukundo rwawe. Ugize neza Mwami, ubihimbarizwe. Uyu ni umunsi wawe Data wo kugarura abana bawe batataniye kure. Yesu Kristo, turagushimira amaraso wavuye ku musaraba w'i Golgotha. Ongera uyibaminjagireho, ongera uyibaminjagireho kandi yabarindishe. Mwuka wera ufashe twasigiwe na Yesu, ongera kubigisha gutinya icyaha no gutandukana na cyo burundu, kandi bakomeze mu izina ry'Yesu ngo tubisabye. Amen. Mukomere Imana amashyi. Muri Afurika mu gihe kitarambiranye cyane, kitarambiranye, igihe muzaba kumva ko isoko rihuza East Africa rimaze kuzura, hari ibihugu byaruturanye bigiye gutangira gukoresha amadolari, bigiye kuva ku mashiringi. Icyo cyo kiri kure kucyumva. Nigeze njya Mushikiri, ndahagarara ndabona n'ubwo Uwiteka avuganye nanjye. Uwiteka yambwiye ngo aha hagiye kuza amashanyarazi. Baraseka, n'amazi nayo none tugiye kuri yo. Uyu munsi hano bivugiye baracana. Aho mperukiye ejo bundi narabwiye ngo Uwiteka Imana ivuganye nanjye. Imana yambwiye ngo mugiye guseza ibishimwe, ariko Imana yambwiye ngo bigeze mura hazatera ubusimba budasanzwe. Ubwo busimba nibugera abantu benshi baziye, ariko Imana izabivura. Ubusimba ngo bwageze ko baravuga ati byanga bikunda wa mugabo tuba duteye umwaka, nk'uko mwamvuze izuba ryavuye. Amina. Abakristo bajyaga basanga ahangaha no gusenga bati mushumba, batavuze ngo baramukubita. Imana ikabwira ngo mwana wanjye, njye nginze ijambo ryanjye. Ibishyimbo navuze bazabyeza, ibigori navuze bazabyeza, amasaka navuze bazayeza. None uyu munsi nongeyeho ntabwo ari ibyongero, ni Imana ivugana, azaba ariko ku giciro byanditse. Yesu yashimwe cyane. Navuganye nawe imvura itari yagwa, hari mu kwezi kwa karindwi kuri mirongo itatu n'imwe ndabyibuka, bwarakeye mu kwezi kwa munani, ubuke umunsi umwe gusa w'imvura iragwa. Ariko niyo mu gihe kimwe twakoze amasengesho ahangaha no tugiye kuramya yo guhimbaza. Muri iyo kuramya yo guhimbaza hari igihe biza mu kuririmba, hari igihe biza mu kuko, ariko reka mbabwire n'igikorwa mukoze muramisha Imana kandi murayihimbaje. No kwitaba kuza kuba hano byonyine, kwicara ahangaha ugatanga navuga ngo ni icyacu cy'umubiri wawe, kuko hari abantu benshi ahangaha kuva mu gitondo bakaba bagenda ahangaha batari basohoka. Icyo nacyo ni ukuramya Imana kuko wayumviye. Yesu yashimwe cyane. Rero Imana igiye gukora ibintu bikomeye, ndababwiza ukuri, ariko
nongere gusubire abarasikiba bwaje kubwira sadusaje imbwa igisura abantu ikaza ari imbwa muntu ndabivuga ntabwo bafite. Haleluya. Kuko ndabyuka muri igihe cyiza naravuze ndashaka guhangana n'imbaraga zikorera kuri jyewe ariko imvura yaraguye. Noneho rero urwego aho rugeze ntabwo bwega ajye gusemura ubuhanuzi mpanuye ko nta zina navuze. Muzayimenya iyo mbwa nyine kuko yihindura imbwa ipfuye cyangwa se ibe umuntu. Kuba umuntu ni ugukiza akagira Yesu umwami w'ugukiza, ariko igihe cye kirarangiye. Igihe yakoreje abarakeba abaracitse abarabize kuko yishakira ikamugenza mbivugiye imbere y'Imana n'imbere yanyu iteraniro rigana riti niba ndi intumwa y'Imana koko turabura ku ntoki. Yesu nashimwe cyane. Muri byamwe nta soni bituretse izi byaha byanjye nzajya niyatagusa uwo musaraba. Nta soni we nta soni bituretse izi byaha byanjye nzajya ubuhanuzi bwa East Africa ndacyabufite akazi ariko ndabizi Imana izabana nanjye. Mu kwezi kwa kane ku mwaka ushize nyagiye umuhanda wo gusengera amahanga. Nagiye gusengera igihugu cya Ukraine no mu mutima wanjye wabaye numva kirimo kurengana. Ntangiye igihe cyanjye kingana n'iminsi 14 ndimo kwinginga Imana. Icyo gihe ndangije umunsi wa 12 nagize yerekwa mbona ku kibuga cy'indege cya Uganda Entebbe Road mu kirere cyaho cyuzuyemo indege nyinshi zimeze nka cya gihe imvura yenda kugwa bwa mutasha mbona ari nyinshi cyane imvura yenda bwinshi utabara niko indege zitari zingana. Noneho nkabona zirimo kugenda zongera zigaruka zigenda zongera zigaruka, ariko nkabona ahantu zigeze zisutse imyuka. Iyo myuka zisutse nkabona abantu bari bahari bikubise hasi nk'uko zirwaye umusinziro. Ndabaza ese biyarenge mbona izindi nanone zigeze muri kino kirere cy'intangaha ariko barazerekeza ku nk'uko Imana yarambwiraga ngiyo ntambara barimo gusengera iri muri kirere ngiye kwimukira muri Kongo ngo kuko Uburusiya buje muri Kongo korona ibikorwa bya Amerika bizarakaza Amerika nayo ibakurikireyo barwanireyo. Ngiya myuka bonaga barimo kurasa ngo ni izanama zabo z'ubumara bazaza kurasa intanga muri Afurika ngabirabura kugira ngo bapfe. Mu izina rya Yesu barazikoreye intangari zacu bazigeragereza iwabo. Haleluya. Mu izina rya Yesu ibyo izabo ntabwo ari zacu. Mu by'ukuri narakomeje ndasenga kino cyari igihe nari nino gikomeye, ariko hari ubuntu bireba bugiye kumera nk'ubumenyetso bukwereka ko ibyo bihari, ariko ku bw'amasengesho yawe tuzajya tunyura mu bihuha ariko ntabwo bizatugeraho. Imana
usa nawe gusa. Haleluya. Guhagarara kwawe bifitiye agaciro wowe ubwawe n'igihugu cyawe n'umuryango wawe. Bizinesi yose wakora nta mutekano mu gihugu urabisigamo abandi bose. Nigeze haravuga ngo dusanga mu nzego kwa kabiri ajya neza cyane agatubwira ngo yitegereje ibyo naruye byose ngo sanga nzabisigira uzasimbura ngo ntabwo nzi niba azaba ari umuhanga cyangwa niba azaba ari umuswa ngari icyo nzi ko nuko nzi ko hari uzasimbura ngira mugenzi we n'uburyo hari uzagusimbura. Hari uzagusimbura uko byamera kose, hari uzagusimbura yaba yarize yaba atarize, ariko hari umuntu uzagusimbura. Rero ujye ukora ibintu byiza kugira ngo uzagusimbura azasigara kuvuga neza. Bibiliya ivuga ngo Yesu yaje aje kumara imirimo ya Satani, ariko yari yatarangije kandi ari umwana w'Imana. Yego ububasha busigira intumwa nazo igihe cyazo izicyo gihe zaragiye. Amina. Uyu munsi natwe turahari turakoraho gakeya natwe tuzabisigira abandi. Amina. Njya nibuka igihe kimwe ngiye gusoza mukuru wanjye yigeze duhamagara atubwira ijambo ryari mu manga cyane umutima. Mukuru wanjye n'ukurikira ubwato atubwira atari kuzi ko turinga tumaze kuse kubera iki. Ati nk'ubu papa aramutse azutse uretse ko bitaba akatubaza ngo amasambu yadusigiye ari hiye, atubona ntari n'ikibanza yaturamo. Bigisha kugira bagiye atazagaruka. Amina. Ibyo utegeka uyu munsi n'ibyo uri kureba numara kubaho bizategeka abandi. Yego n'umugore wawe uzamusiga nawe wo gutaha, nubwo ari inzobe uzamusiga abandi bagabo bazamucyura. Halo mwese muzajyana uzagenda wenyine kuko waje wenyine, n'umugabo wawe uzamusiga numara kugenda azabona undi mugore. Rero ibyiza tunganya ibyawe kuko ugiye kuzagenda wenyine kandi urubazo uzabazwa ibyawe wenyine. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira mu Baroma ibice 14 ku murongo wa 10 hasi cyangwa se igika cya kabiri cy'uwo murongo haratubwira ngo nitegereje amajwi yose dusomera amagambo no kwitabira. Abaroma ibice 14 ku murongo wa 10 cyangwa se igika cya nyuma cy'uwo murongo. Byanditswe ngo Uwiteka aravuga ati ndirahiye amavi yose azapfukamira kandi indimi zose zizavuga ishimwe ry'Imana. Yarirahiye amavi yose bazongera kupfukama nawe uzapfukama. Haleluya. Abakwawe bose amavi yose oyigirika amavi yose kizapfukama. Yesu nashimye cyane. Amin. Haleluya. Ndasubiramo ibiganiro tuweka by'ubuhanuzi natambukije kugira ngo bisobanuke neza. Nababwiye ngo hari inyenyeri eshatu zambutse iburasirazuba. Iburasirazuba bw'u Rwanda ni Mahama, iburasirazuba muri South Africa ni iwacu Rwanda, kandi iya gatatu ni uburasirazuba bwa East Africa, abazungu cyangwa se abanyamahanga. Imana yavuganye nanjye igihe n'iki giki. Nababwiye ngo igihugu cyacu Bibiliya yabwiye muri Ezekiyeli igice cyaho cya 22:30 ngo Imana yashatse umuntu umwe wenyine wahagarara mu cyuho kugira ngo atakirimbura ngo ntawe yabonye. Ndavuga ngo uwo muntu ni wowe. Yego vuga ngo umuntu ni iki? Genda ukore uruhare rwawe. Haleluya. Mwowe ngo pasiteri arahagaze ahubwo wowe uhagarare kugira ngo imbaraga z'Imana zigaragare ku muryango wawe, zigaragare ku bana bawe,
zigaragare mu mudugudu utuyemo, zigaragare mu kagari utuyemo, zigaragare mu murenge utuyemo, zigaragare mu karere, zigaragare mu ntara, zigaragare mu gihugu, zigaragare muri East Africa, zigaragare muri Afurika, zigaragare ku isi yose. Haleluya. Umuntu umwe gusa ashobora guhindura isi. Satani niwe wazanye icyaha, yari Kristo atuzanira ubugingo. Haleluya. Nawe ubwawe ushobora gukiza umuryango wawe, kwikizanya n'umuryango wawe, kwikizanya n'umudugudu wawe, kwikizanya n'akagari kawe, kwikizanya n'umurenge wawe, kwikizanya n'akarere kawe, ukikizanya n'intara yawe, ukikizanya n'igihugu cyawe, ukikizanya na Afurika yose, ukikizanya n'isi yose. Amen. Tugiye gusenga Imana. Ndashyira muri ijambo nanone ryo nivuze kabiri, ariko bwa gatatu ko dufite Imana Data, Umwana wawe n'Umwuka Wera. Muri uyu murenge uyu muntu natihana agiye gupfa urupfu rubi, kandi abantu bose bazavuza impundu. Ubwo ahandi bajya guhamba barimo kurira, ahandi bazavuza impundu, kereka niyihana. Kuko Imana irarambiwe kurara acuritse abadamu bajyana icuri, kurara bacuragura. Imana irarambiwe kwihindura imbwa akaza akagara ku irembo ry'iwanyu. Imana irarambiwe kugira ngo ijane gutanga umugisha, ahagarike imigisha y'abana b'Imana. Imana irarambiwe, irahagurutse kandi irabikora mu izina rya Yesu. Amen. Twese turamuruke mu izina rya Yesu. Tugiye guhimbaza Imana akanya gatoya, nitangiza dusenge isengesho bose berekeza ubuhanuzi. Aya ni amagambo y'ubwenge, kandi Imana iyavuze ifite umugambi mwiza ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu. Twari turimo ngo nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe, niturangiza umwuka aratuyobora. Nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe,